cy'uko zigenda zikurikirana ibiganiro byacu byose uko bitangira mu gitondo cyakare kugeza mu gitondo cy'ejo hanyuma kandi imbonera kanye ko kuba ikaze mu kiganiro cyacu cyanone ikiganiro tujye kugaruka kubijyanye n'ubuzima ubuzima bw'umunyarwanda ubuzima bw'umuturage ubuzima bwanje nawe baravuga mu kinyarwanda ngo amagara araseseka burya ntayorwa kandi amagara ntaguranwa amagana birumvikana rero ko amagara ubuzima ari kintu gikomeye igihugu cyacu ni kimwe mu bihugu bihagaze neza ku isi mu bijyanye na serivisi zihabwa abaturage mu bijyanye kandi n'ubuzima birumvikana umunyarwanda yaravuze ngo kwa muganga turahakunda kwa muganga akongera ngo turahatinya ariko kandi akavuga ati barasanasana iminsi ikicuma hirya no hino rero muri serivisi zihabwa abanyarwanda kwa muganga muzahasanga abaforomo muhasange imibare ihari itwereka ko nibura abatanga serivisi z'ubuzima abarenga cyangwa abagira kuri 70% ari abaforomo ndetse n'ababyaza ntabwo twashidikanya kuvuga ko abo bantu bafite uruhare runini mu buzima bwacu bakagira uruhare runini mu ishyirwa mu bikorwa by'ingamba zaba iz'igihugu cyangwa se ingamba mpuzamahanga harimo imihigo y'uturere haba imihigo y'igihugu muri rusange icyerekezo cy'igihugu cyangwa se n'izindi ngamba ziri ku rwego rw'isi harimo niyo bita SDGs cyangwa se ingamba mpuzamahanga ziterambere hanyuma rero ako gaciro gahabwa abo banyabuzima abo batanga buzima abo basigasira buzima niko gatuma habaho iminsi mpuzamahanga aho dutekereza tukazirikana ku mumaro wabo tugatekereza tukazirikana kandi kuri serivisi baduha niyo mpamvu kuri uyu munsi wa none ku itariki ya gatanu ukwezi kwa gatanu cyangwa se Gicurasi mu Kinyarwanda ari umunsi mpuzamahanga wahariwe umubyaza umunsi mpuzamahanga w'ababyaza ababyaza muri mwese reka tubifurize umunsi mwiza hanyuma umuntu ashaka kwibaza ati mbese niba ari uko bimeze uyu munsi mu Rwanda ababyaza baba batekerezwa nk'abantu bakora iki bahagaze bate bafite agaciro kameze gate mu buzima bwacu bwa buri munsi twakibaza tukongera twibaza ngo mbese umubare w'ababyaza hageranijwe cyangwa hita ku kigereranyo mpuzamahanga hari ibipimo burya bigenderwaho imibare y'ababyaza dufite mu Rwanda yaba ihagije mbese hakorwa iki cyangwa se ari gukorwa iki kugira ngo imibare y'ababyaza yiyongere maze abanyarwanda babone ababyaza bahagije kandi babe bashoboye bafite bari ku rwego rukitse kandi rushimishije ibyo byose rero hamwe n'ibindi nibyo byatumye uyu munsi tuvuga ngo tuze tuganire namwe hanyuma tubatumirira abashyitsi abatumirwa tuzi ko ari bo bari bakwiye kuza ahangaha muri bo harimo Murekezi Josephine akaba ari umuyobozi w'ishyiramwe ry'ababyaza mu Rwanda reka ari we mperaho hanyuma tumuhe ikaze muri studio za BTN murakoze cyane murakoze mu kanya muraje kudusuza kandi mutubwire byinshi uretse nawe kandi turi hamwe na Gitembagara Andrew cyangwa Andrea akaba ari umuyobozi w'urugaga rw'abaforomo n'ababyaza mu Rwanda ruzi ku izina ry'amagambo mu magambo y'icyongereza RNMU hanyuma namwe tubahaye ikaze muri studio zacu za BTN murakoze cyane mumeze neza turakomeye umunsi mwiza mwese umunsi w'ababyaza twese hamwe aha reka rero twinjire mu kiganiro cyacu twifuje ko muza kugira ngo muganire n'abanyarwanda by'umwihariko ku munsi w'ababyaza duhere kuri Josephine umunsi w'ababyaza ni umunsi watangiye ryari ni umunsi washyizweho kugira ngo umare iki iyo twiziza uyu munsi mutekereza cyangwa mwumva hakorwa iki muri we murakoze cyane umunsi w'ababyaza kuva bawushyizeho umaze imyaka ijana akaba ari nayo insanganyamatsiko y'uyu munsi ni ukuvuga ngo imyaka ijana tuyikoze mu iki n'uruhe rugendo tugenzemwo ku buryo tuwizihiza nyine nk'imyaka ijana washyizweho rero kugira ngo ababyaza bajye bibuka imirimo bakorera ababyeyi n'abana kugira ngo basubize amaso inyuma bamenye bakoze iki bageze he hakenewe iki kugira ngo nyine banabikoreshe
nko kwamamaza umwuga wabo kugira ngo n'urundi rubyiruko barumuna bacu abana tubyara bazawukundi ni iyo mpamvu wagiyeho kugira ngo bagaragaze umumaro mariye abatura abatuye isi kuko uyu ni umwuga uri ku isi hose hayo nayo mpamvu tugira uwo munsi tuwizihiza ku isi hose ntabwo ari mu Rwanda gusa twawizihije tutararengaho ngaho umuntu ari kwibaza ngo mbere yuko tubaza ngo ababyaza bageze he batanga serivisi gute mu ishyirahamwe muyoboye ry'ababyaza mu Rwanda umuntu akibaza ngo mbese ubundi ni bangahe iryo shyirahamwe ryanyu ryo rimaze igihe kingana iki mukora muti umubare w'ababyaza dufite mu ishyirahamwe ni 500 ariko ntabwo ari bo babyaza dufite kuko ishyirahamwe hajya mwubishaka hari ababa batarabishatse cyangwa se batarabonye uburyo bwo kujyamwo akaba ariyo mpamvu tubaze dufite umubare mukeya ugereranyije n'ababyaza dufite hanyuma watangiye muri 2011 mu kwezi kwa 7 utangijwe na UNFPA sinzi ko navuga mu Kinyarwanda ikaba ishinzwe ababyaza kumenya ngo dufite bangahe kuko hari igihe batanga raporo ku isi yose ubwo n'u Rwanda rutanga raporo y'ababyaza dufite icyo bakora inshingano zabo akaba ari icyo gihe watangiye rero twebwe ntabwo turamara ya myaka 100 tumaze nkingira ngo nka 12 ubwo birumvikana ko turuze kubigarukaho tugenda tureba aho mugeze mu bwanyu mu ntego zanyu ndetse n'ibindi mugende mukora ariko reka ngaruke kwa Andrew Itembagara akaba ari perezida wa urugaga kwa rw'abaforomo ndetse n'ababyaza urugaga rw'abaforomo n'ababyaza rwo narwo rungana n'ishyirahamwe ry'ababyaza cyangwa rwo ni rukuru rumaze igihe kinini rukora rute amateka yarwo n'ayaye urakoze cyane mu by'ukuri RNMU cyangwa se Rwanda Nurses Midwives Union urugaga rw'abaforomo n'ababyaza rwo ni runini ho gato kuri kwishyira hamwe ry'ababyaza ariko na ukurikiranye n'ubundi amateka y'igihugu cyacu usanga uyu mwuga wacu usanga utangiye kugira ireme no kugira imbaraga nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi rero usanga reference dufata n'ubundi naho ngaho urebye twatangiye mu 1996 ubu tukaba turi urugaga ruhuriramo abaforomo n'ababyaza 980 nabari muri association ya midwives nayo akaba ari abanyamuryango bashi twese tuhuriza hamwe mu by'ukuri ni urugaga rumaze kwibaka rukomeye kandi ruri ku rwego mpuzamahanga tukaba turi no muri International Council of Nurses nuvuga ngo ni urugaga ruhuza noneho abaforomo ku isi ariko na midwives nabo ku rundi ruhande twagiye tugaba amashami ku mpande zose ishyirahamwe ry'ababyaza nabo biyagiye muri International Confederation of Midwives impamvu tujya muri izo zose ni ukugira ngo tugende guhaha ubumenyi tubugarure mu gihugu cyacu tuvugana rero jyewe ndi na muri board ya International Council of Nurses nkaba mpagarariye bagenzi banjye muri Afurika nk'umuforomo umva ko urugaga rumaze kugera kure ngarutse gato ku byo mugenzi wanjye yavuze mu by'ukuri uriya mibare dufite y'ababyaza yacyari imibare ubona mikeya turi hafi 2,200 yango kibazo rwakimubajijeho wenda turaza kuganira bihagije turebe abo babyaza dufite 2,200 barengaho gatoya nicyo tubakeneyeho mu gihugu cyacu nababyaza bahagije noneho tunarebe n'ubumenyi bwabo bavuga bafite nimba buhagije cyangwa bukeneye kongerwa ubu ndavuga mu buryo bw'imibare no mu buryo bwa karite yabo urakoze ubwo nari aho kugira ngo ntuze kuhava tutabivuzeho ubundi yo abantu bagiye mu rugaga cyangwa se bagashinga sendika nkuko bavuga mu rurimi rw'amahanga habari intego hari abari gituma bavuga bati dukore sendika nk'abakozi twishyira hamwe duhuza imbaraga ariko hari cyo bashaka kugeraho ubundi intego nyamukuru za RNMU ni zihe kugira ngo n'umuntu waba atarinjira mu rugaga abyumve neza
Ziri mu buryo butatu twita pirazi. Uburyo bwa mbere ni ukuzamura ubushobozi bw'umuforomo n'umubyaza. Mu buryo bwa training, skills development, kubaha ubumenyi mu byo bakora, kubongera technology ahigeze. Cyane cyane bikorwa iyo pira ya mbere tuyikora mu buryo bwa trainings, yaba ari face to face cyangwa se online. Cya kabiri mu buryo kuzamura ubushakashatsi. Kuko umwuga wacu ni umwuga ukenera ubushakashatsi kugira ngo ibyo dukora tubikore mu by'ukuri bigendeye ku byo kuri fact ku bintu bigaragara. Hanyuma tukafasha n'abaforomo muri ubwo buryo kuzamura skills na development za skills zabo, gukora amakonferensi, congress n'ibindi bintu bitandukanye byose bishobora kuba byatuma umuforomo n'umubyaza azamura ubushobozi mu kazi ke. Nk'urugero muri 2020 twabashije guha amahugurwa ajyanye n'umwuga wacu abaforomo n'ababyaza barenga 2008 kandi uzi ko cyari gihe cya COVID. Kuvuga 600 twabahaye formation face to face, 2000 hafi 300 babikora online. Iyo ni intego imwe rero kandi ni nayo ntego nyirango duhuriraho cyane na association ya midwives nyirango aza kuza kwivuga, ariko na association ifite umumaro munini cyane mu kwegera midwives bari kuri ground no kuba ndetse bakarenga na midwives bagaforoma n'abanasi, kuko tugifite umubare mu cyaba midwives aze kuza kwivugaho ku buryo burambuye uko hari ibikorwa byinshi babikora mu rugo buryo. Iyo niyo ntego ya mbere rero cyangwa twita pira ya mbere. Pira ya kabiri muri RNMU dukora icyo twita social economic and legal support. Iyo tuvuze social economic and legal support ni ukuvuga ngo dufasha abanyamuryango bacu mu buryo buri social mu mibereho rusange, tukabafasha mu gihe bahuye n'ibibazo bijyanye n'inkiko, tukonya tukabafasha no mu gihe bahuye n'ibibazo biri economic cyangwa se bijyanye n'ubuzima muri rusange. Dufate nk'umunyamuryango ufite ubushobozi bukeya akaba arwaye akeneye nko kwivuza, umunyamuryango wagize wahuye n'ibiza nk'ibi ngibi byo gusenyerwa n'ibiza, abenshi turabafasha mu bwo buryo nk'ubwo. Iyo ikaba ari pire ya kabiri. Ya indi ya mbere ni ukuzamura ubumenyi bwabo kugira ngo bazamure akazi bakora neza. Ya kabiri na assistance iri sociale, legale ndetse na economique. Legale rero ntari mvuzeho kuko yo iza cyane mu gihe bahuye n'ibibazo biri by'umurimo cyangwa se n'ibindi bibazo bindi kuri professionnel kubona bitabaturukaho byaturutse kuri system dukoreramo, kuko turacyakorera mu by'ukuri muri conditions tutava ko ari nziza ku buryo hataburamo incident zibaho. Pira ya gatatu rero ariyo nayo ya nyuma muri mu byo dukora ni ubuvugizi. Ubuvugizi kuzamura izo bita working conditions, ni ukuvuga ngo aho dukorera, gufasha abaforomo n'ababyaza kugira ngo aho bakorera habe environment mu by'ukuri bafasha gutanga umusaruro uko bikwiriye. Iyo rero iza mu buryo bwinshi cyane, haba mu buryo bwo kuvuganira ku bijyanye n'umushahara, amavantage mu kazi, ibituvuga by'amasaha y'akazi menshi, ubuke bwabo, niyo byose biza mu buryo bwa advocacy. Nizo pira zeshatu dukoreraho kandi twumva tuzigendamo neza mu myaka natwe tugiye gukwiza 10 turiho. Murakoze cyane. Ndeka ngaruke kwa Josephine. Umubyaza wo mu Rwanda nyuma yuko abantu benshi mu myaka yavuyeho tugende tubara mu mateka, umuntu yabyariraga mu gikari bigatungana, uyu munsi hakaba hari inkuru zivuga ngo umuntu wese abyarire kwa muganga. Ndagira ngo mudufashe kumva uyu muntu iyo yakira umwana, iyo bamuzaniye umubyeyi urikunda akavuga ati bazanye umuntu ataka ariko noneho agiye gutaha aseka, umubyaza yumva ate mu buzima bwe iyo abona afasha ababyeyi kuruhuka? Umubyaza yumva yishimye cyane iyo yafashije umubyeyi agataha yishimye. Ndetse mu minsi ishize twari dufite proje twakoraga ivuga ngo ni 50 happy birthdays, ni ukuvuga ngo muri ba badamu 50,000 bizabaca imbere bose bazataha bishimye. Kwishima bivuze iki? Bivuze ko hari butahana umwana umeze neza na nyina yishimye n'umuryango wose wishimye. Umubyaza rero iyo yafashije umubyeyi uri kunda akabona yibarutse neza, nta kintu kimushimisha nkacyo. Kuko kubabara kw'ababyeyi bari kunda ni ibintu barangiza mu kanya gato bakaba barasetse barishimye, birabashimisha rero. Nagira ngo umuntu dukurikiye ako kana kumve, kuko
urumva umuntu wakira abantu buri gihe agataha basezera bivu mugenda amahoro mujya rubyaye babiri hari ubyaye umukobwa yaramaze igihe abyara abahungu gusa hanyuma ndibwira ko mugenda mwakira umunezero w'abantu ariko kandi muri ku rugamba kuko mu nshingano mwihaye nka association y'ababyaza mu Rwanda harimo indahiro ko mwagabanya umubare w'ababyeyi bapfa babyara ndetse n'abana bapfa bavuka uru rugamba rwatangiye rute mukuru tangira uyu munsi ruhagaze he muri kubona ruri gutanga icyerekezo urugamba rero nkuko twabivuze rwatangiye nyuma ya genocide yakorewe abatutsi no kutwabara kuko nyuma yaho hatwari dufite ababyaza batanu gusa batanu bitwa ngo ni umwuga kuko buri iyo tuvuga kubyaza hari n'ababyaza ba gihanga hari n'ababyaza badamu bakuru ku cyaro ari we bajya guhamagara ngo ino dufashe ariko hari ibindi bibazo umubyeyi ashobora kugira kuko yabyaye ashobora kuva cyane umwana ashobora kuvuka arushye yewe n'umubyeyi ashobora kuhatakariza ubuzima kuko ni kenshi mu byumva ko umuntu yapfuye yibaruka cyangwa se n'umwana yapfuye aho rero ni urugamba twaruhereye muri ba bandi batanu baje kuvamwo abandi benshi kuko icyo gihe kwiga mu Rwanda byari muri rusange twari tutararubanura utuvuye ngo uyu ni umubyaza uyu ni umuforomokazi usanzwe uyu ni wa wundi uvura abo mu ndwara zo mu mutwe gutyo urugamba rwatangiye rero turubanura reka twigishe umubare w'ababyaza mwinshi kugira ngo nibura za mfu z'ababyeyi zigabanuke kandi koko zaragabanutse ubu tugeze kuri 2023 bapfa ku bihumbi ijana y'abantu bavutse 100,000 bavuga bati mu Rwanda ibihumbi ijana noneho muri bya bihumbi ijana twaragabanyije cyane tugeze kuri 2023 twaravuye ku 170,000 urumva ko urugamba rwose turugeze hagati aha none ndikwibaza kuko muri byose muvuga yaba ari RNMU yaba ari NARAM icyo muhuro no kuvuga ngo turashaka kubona umubyaza ufite ubushobozi ariko unakorera muri condition nziza uri ufite ubuzima ukora yishimye anezerewe ikijyanye n'amashuri amashuri yigisha ububyaza mu Rwanda ubugihagaze gute ese biri ku kigero gishimishije ubwo birahita ndashaka ko uza gutina ku kijyanye n'umubare n'uburyo imibare iri standard yaba icyerekezo cy'igihugu cyangwa se icyerekezo mpuzamahanga ubundi umubyaza umwe yakabaye agenewe imirya abaturage bangahe uyu bungu ubihagaze bitendagira ngo uze kubihuza byombi ikijyanye n'amashuri duhagaze neza aho nari nguhereye muri inyuma ya genocide dufite batanu hari ishuri ry'abaforomokazi n'ababyaza ryatangiye muri Kigali Health Institute icyo gihe batangiye bigisha ababyaza 17 gusa aho hari muri 1997 kuva ubwo kugeza ubu ngubu tumaze kugira ayandi mashuri 8 yose yigisha abaforomo n'abaforomokazi n'ababyaza urumva rero umubare uragenda wiyongera ku buryo twagiye turenga intera mbere bigishije ade tuva kuri ade tujya kuri A1 tuva kuri A1 tujya kuri bachelors tujya kuri masters ubu bamwe bamaze kugira na PhD bamaze kuminuza muri make twagiye tugira amahirwe yo kugira abigisha bafite ubumenyi buhagije noneho tukagira n'abakora mu bitaro bafite nibura bwa bumenyi buvuga ngo barakora ikinyamwuga ku buryo bashobora kuyobora abandi mu buyobozi icyo gihe rero twavuye kuri abo babyaza 17 ubu ngubu dukurikije imibare yo muri 2021 twari dufite 2,217 aribo babyaza tubara ubwo uyu munsi dufite
tukaba rero tutaragera kuri rwa rugero rwo iyo bagereranyije ku isi hose ubu ngubu nakubwiye ngo hari ubwo dutanga raporo y'ababyaza ku isi hose twebwe mu Rwanda barabara ko dukeneye abandi ibihumbi bitandatu aho tuvugira aha ntabwo buri materineti yose ikorwamo n'umubyaza n'abandi bakoramo twakabaye twifuza nyine ko habamwe umubyaza kuko niwe mwuga yakurikiye ariko ntiturabageraho tukaba tugifite rwa rugamba tugomba turacyafite urugendo president wa RNMU mu murongo mufite mu cyerekezo cyanyu nka nkurugaga rw'ababyaza ndetse n'abaforomo harimo gutuma umubyaza n'umuforomo babaho mu buzima bakora mu buryo banyuzwe kandi banezerwe n'icyo navuze uyu munsi bihagaze bite ubwo kwa kundi mbere yuko mvuga kujyanye n'imibereho yabo reka mvuge gato kujyanye na imyigire yego kuko Josephine avuze neza ukuntu imibare yagiye izamuka guhera ku babyaza b'umwuga batanu twaba tugeze ku 2017 ni intera ndende ni byiza mu myaka 2025-26 ariko turacyafite iyo gap nini iyo tuvuze ngo mu myaka irenga 2025 twabashije kubona 2000 tukaba dukeneye bitandatu kandi ibyo bitandatu dukeneye nabyo bifite timeline dufite igihe tugomba kuba twabibonyemo kugira ngo tubashe kugera kuri za ntego z'isi izo twita SDGs na Universal Health Coverage bisobanuye ngo rero intera birasaba imbaraga nyinshi cyane mu bintu bijyanye na education kwigisha umubyaza wenda ntaza kuza kukibagira uko ni ikintu cyangombwa cyane mu byukuri ikiguzi cyo kwigisha umubyaza mu Rwanda kirahenze twakoze akantu gato k'ubushakashatsi dusanga kugira ngo byibuze umwana arangize umugabo ubyaza neza yakoze internship neza byamusaba hafi miliyoni 14-15 z'amanyarwanda mu myaka 4 urumva ugiye kureba bo leta ibasha guha loan inguzanyo kujya kwiga ni umubare muto cyane ugereranije n'abandi turi tuvuga dukeneye byabo bitandatu ni ibintu by'imibare byivugira ku mwana rero ugiye kwigisha muri kaminuza y'u Rwanda ayo mafaranga kugira ngo ubone ababyeyi babasha kuba bayakoramo investment mu mwana ni bake cyane ku kijyanye n'imibereho rero mu buryo buri rusange nabyo biracyari ikibazo uko umubyaza cyo kimwe n'abagenzi babo baforomo bahembwa mu byukuri ugeranyije nuko igiciro ku isoko kimeze ubona ku ubona ubuzima kuyubuzima irenze cyane ubushobozi bw'ibyo babona mu kazi ndetse twigeze no kugira igihe ku rwego rwo kubabyaza ku by'umwihariko twize kugira igihe abantu batinya cyangwa banga no kujya muri iryo shuri ugasanga bamwe baremera kujya muri mu buforomo kubera ko wenda risk zirimo ari nkeye ugeranije n'iziki n'iziri mu bubyaza ariko bajya kure ugasanga nda na za risk zirimo nta yindi avantage yindabonamo yatuma agira imbaraga zo kuba yajyayo icyo gihe twarakigize ariko good think ubu ngubu hashyizweho imbaraga nyinshi no gusensibiliza abana bari muri barangije amasuri isumbuye ubona abaza ari benshi ariko ijyanye n'imibereho mu byukuri ntabwo navuga ko bafite imibereho si mibi ariko sina myiza yo kwishimira cyane cyane muri iminsi ya corona iyi pandemic ya COVID-19 ho habayeho n'ikibazo gikomeye bakoreye muri conditions zigoye cyane hamwe urumva ubushobozi bw'ababyaza n'abaforomo kazi kugira ngo azabafite private transport byabaga bigoye kandi igihe cya lockdown twagize igihe nta modoka yatambukaga nta moto yatambukaga kandi uwo mubyaza agomba kujya gutabara ababyeyi bari mu bitaro ndetse no kurya byabaga ari ikibazo kuko urumva nta restaurant zabaga zigihara hafi aho ngaho condition ntuza ziba mbi cyane gusumbya uko byari bimeze mbere rero ntabwo navuga ngo turangira ngo wenda Josephine araza kunyunganira hariho turagenda tubona n'ababyaza bamwe bagenda bava mu mwuga bajya mu bindi nari nge ku kibazo wenda ugize umwana akabona yajya hanze
cyangwa se utajya hanze akaba yava mu mugabo ubyaza akaba yajya kwikorera ibindi bintu byo hanze kandi ugasangwa n'ibyo mu gukiye gusombya urumva nama ukoreye tunyatura rero ntabwo navuga ngo ibyishimo ni byinshi ni ibyishimo birahari kubera ko umugabo akora n'umugabo urimo ubwawo munezero yavuzeho neza cyane ko iyo ubyaje umubyeyi nubwo yaza ataka yamaze kuruhuka agenda seka arebye wa mwana ibyishimo biraza akibagirwa igise yarariho ibyo rero nabyo bituma ubyaza ubikoze nawe asigara yumva nezerewe ariko iyo ngiyo nanone asubira inyuma akareba ku y'ubuzima hanze ugasanga birahenze ntagajyanye nabwo aho ndumva harimo sinzi niba hari cyo mugiye kumunganira yavuze ngo birashoboka ko magira cyo mumunganira sinzi niba hari kije kugira ngo tujye ku indi ngingo na mwunganira nibyo koko abo twigisha siko bose tubakoresha kubera ya mibereho myiza buri gihe umuntu ahora ashakisha aho yakunguka kurusha ariko uruhande rumwe ni byiza dufite ababyaza benshi bamaze kujya hanze bakorera muri buvuzi butagira umupaka niba mbisobanuye neza Medecins Sans Frontières tumaze kugiramo ababyaza bagera ku 8 b'abanyarwanda kazi oya na ni byiza kuko barashima imikorere yabo bakabaha akazi ariko nanone nyine nkuko yabivuze hari nabavamwo bakajya kwikorera ibindi hari abajya mu bucuruzi buriya bucuruzi bukomeye bwambukirana imipaka muri bari aba exporting naho dufitemo ababyaza kubera baricara bakavuga bati umushahara tubona hano ntabwo dutunze ngo dutungire na famiye yacu bakajya mu bindi reka ngaruke kwa president wa RNMU mu nshingano mu murongo mugari wa sendika harimo kuzamura ijwi kugira ngo byumvikane mu gihe gishize cyangwa ariko kitari ni cya kera iyo urebye nk'umubarimu mu bwarimu usanga hari ukuntu leta yashyizemo akabaraga kugira ngo abantu bagane umwuga w'ubwarimu abana bagiye kwiga ubwarimu bagahabwa avantage bakoroherezwa aho ijwi ryari ryazamuka kugira ngo nibura hagire igikorwa abantu bitabire ubu byaza kurushaho ijwi wenda kugupima aho ryaba rigeze cyangwa ryarazamutse n'irumvikana gupima aho ryaba rigeze biragoye ariko ni ibintu duhora tuganiraho n'inzego zitandukanye zibishinzwe cyane cyane Minisiteri y'ubuzima kandi hari byinshi byagiye bikorwa muri ubwo buryo nubwo hari urugendo runene rurerure rwo kugira rukeneye kugira ngo turugereho hari nk'ikigega nk'urugero cyagiyeho gishyizweho na Minisiteri y'ubuzima gihurizamo abakozi bose bo kwa muganga nubwo tutaratangira kukibonamo inyungu neza ariko nibaza yuko nigikoreshwa neza wenda hari icyo gishobora kungura no kongera motivation kubabyaza n'abandi bakoze kwa muganga ariko nanone tugenda tubiganiraho kukijyanye motivation ntabwo gusiva ku mushahara hari nk'ubu nk'urugero dufite ikibazo cy'uko ababyaza benshi bakora amasaha menshi y'ikirenga kubera ubuke bwabo mu byo turwana nabyo ntekereza yuko aya nacyo kintu tukeneye cyane ko cyakusohoka no kongera umubare kugira ngo turebe ko byibuze umuntu yakora amasaha yemerewe n'amategeko andu yaruhukemo cyangwa yashake mu bundi buzima bundi nyirango ni impamvu tuvuga nk'uko ngo bageraho wenda bakumva bigoye no kusanga atinda mu bitaro cyane cyangwa mu kigondera buzima ugasanga nta kindi kintu kinda giye kwimarira hanze kubera ko amasaha menshi aba yayakoresheje muri mu kazi ugasanga adafite umwanya wo kujya gukora ibindi bintu bya mutunga icyo gihe rero turamutse tubonye amasaha meza ahandi mu byukuri mu bindi bihugu bifite ababyaza benshi n'abaforomo usanga amasaha y'umubyaza aba ari make cyane ndetse ayino hasi y'abandi bakozi bandi basanzwe ku mpamvu ebyiri kubera akazi nature naca y'ubuzima y'akazi uko imeze ya kabiri no kubukora ku buzima bw'umuntu kugira ngo ejo utananirwa wamara kunanirwa no ahubwo bikagira ingaruka kuri wowe bikagira ingaruka ku buzima bw'umuntu twebwe rero turacyari kure cyane ngira ngo nk'ubu ngubu ubushize umwaka ushize twakoze study twita working conditions for nurses midwives dusanga ababyaza benshi harimo bakora amasaha arenze 60 mu cyumweru mu gihe ahubwo bari 75%
bari hagati y'amasaha 50 na 50 no kuzamura kuri za 60 75 kuje numva nimenshi cyane mu gihe bundi itegeko ry'umurimo rivuga yuko umukozi wese agomba gukora amasaha 40 byibuze maximum 45 mu cyumweru ubwo urumva rero ibyo ngibyo bigira ingaruka haba ku buzima bw'umubyaza haba no ku buzima guhabwa service guha service ijwi rero ntabwo navuga ngo haraho ryaryagera cyane ariko nabyo ni ibigendana n'ubushobozi bw'igihugu ndahamye nashidikanya yuko leta nayo bireba kandi hari byo kigende kemura murakoze yego murakoze reka noneho duse naho tugana ku tugaruke cyane ku nsanganyamatsiko y'uyu munsi aho sino uyu munsi gusa nibutse abantu badukurikiye ko nubwo twiziza umunsi mpuzamahanga w'ababyaza ku itariki ya 12 naho hazaba hari umunsi mpuzamahanga w'abaforomo hanyuma rero niyo mpamvu dufite icyumweru cyose tuzadutekereza ku buzima bwacu ariko kikaba icyumweru cy'abaforomo ndetse n'ababyaza uyu munsi ukaba umunsi mpuzamahanga w'ababyaza nari mvuze ngo mu nsanganyamatsiko y'iki cyumweru mwashyizemo ko guhamagarira abantu gushora imari mu mwuga w'ububyaza ndetse n'ubuforomo mu kubahiriza uburenganzira bwa muntu ndetse no gusigasira ubuzima muri rusange iyo muvuze icyo ngicyo Madame Josephine iyo muvuze icyo mushaka abantu bashora imari hehe murakoze cyane twifuza ko bashora imari mu kwigisha ababyaza benshi mu gushora imari harimo by'ubwoko bubiri yego hari ugushora imari bigisha hari no gushora imari batangiza za clinique ziba ziyobowe n'ababyaza twibaza ko umubyaza agize clinique ahantu hahandi hanagoye kugera ariko bababyeyi biri hafi ngaho bakaba bamugeraho akabafasha icyo gihe nawe ashobora wibwe kwiteza imbere kuko clinique niye niwiyobora nabaza bamugana ari uwishyuye nta mafaranga ye kuko ashoye aho ngaho rwose umubyaza yashobora kwiteza imbere bya bindi tubifuriza ko batera imbere hakaba rero n'undi washora imari mu kwigisha ababyaza yashyizeho ishuri nashyiraho ishuri ababyaza benshi bazaza noneho ya mibare twifuza kugeraho tukaba twayigeraho bikadufasha kugabanya za mfu z'ababyeyi bikadufasha ko iyo habaye amashuri menshi burya naya mafaranga Andre yavugaga bishyura menshi ashobora kugabanuka aho niho twifuza ko bashora imari mu mwuga w'ububyaza ari abubaka amashuri ari ababaha za clinique akaba aribo bayiziyobora aho hose twibaza ko byazamura ubuzima bwabo bwiza kurusha uko babayeho ntacyo mwari mugiye kongeraho cyo kibazo ni ikibazo kiri wide kinini cyane ariko ndika nkubwira yuko umwuga w'uforomo n'ububyaza muri iyi minsi ni hot cake kumwe mu cyongereza bayivuga umuforomo n'ububyaza is a hot cake ni ukuvuga ngo hanga uhe rugero muri iyi minsi dufite organization ziva muri Canada ziva mu Bwongereza zishaka abaforomo zishaka ababyaza benshi benshi cyane ndetse mu bihugu duturanyeho bamaze kujya batangira kubatanga ariko natwe baje mu Rwanda inshuro nyinshi ariko wajye kureba ugasanga natwe ntabwo dufite urabyumva nk'ubu nk'urugero ndibuka hari organization yo muri UK yadusabye byibuze abo bitwita mentors nurses aba nurses 200 mu kwezi kumwe ntabwo ntabwo byo bishoboka ariko wajye kureba karanga mu Rwanda aho ikintu kirezo cya covid kiziye nabo twa dufite hanze batari bafite akazi bose boherejwe muri iki cyorezo niho bari ugasanga rero dufite gap wa mubare twavugaga twahoraga tuvuga buri gihe ko ari mukeye ubu noneho wabaye muke gusumbya kuko hajemo icyo cyorezo kitari gisanzwe kandi gikeneye abakozi benshi cyane rero tuvuze ngo investment ishoramari turikeneye mu buryo nka butatu tukeneye kugabanya kumwe nabivuze ikiguzi cy'umwigire kimyigire y'umubyaza y'umuforomo kugira ngo tubashe kuza kwigisha abana benshi no mwuga cyakabiri dukeneye kugira investment muri jobs Josephine yatanze urugero rwo kuba twagira clinics z'ababyaza icyo ni kimwe ariko nanone iyo tuvuze jobs
hazamo no kuzamura na kondisiyo z'imibereho y'umuntu kugira ngo nakaza baje kukagumamo hakinema investment muri ubwo buryo rero ikindi dukunda kwibagirwa kiri gikomeye cyane hakine na investment muri leadership y'i professional leadership buriya umuga ufite abakora barenze hafi bagira hafi 15 mu gihugu ni umwuga ukeneye ko uba coordinated ugira ba leaders ku buryo tubona abaforomo n'ababyaza bamaze kwiga twamaze kuvuga ko bafite bamaze kugira za PhD masters ni benshi bagombye kuboneka muri leadership inzego zitandukanye zaba za ministeri y'ubuzima ministeri y'umurimo tukabona no muri inteko ishinga amategeko ku buryo babasha kuvuganira wa mwuga kandi kuvuganira no kuvuga ngo uvuganiye umubyeyi uvuganiye umwana uruhinja wavutse cyangwa umubyeyi utwite uvuganiye nde uvuganiye umuturage hariya hasi ukeneye ya service nibaza rero ko ikintu twita investment muri profession twayibona muri ubwo buryo bitatu bijyanye na education kugabanya kuyimyigire y'umubyaza n'umuforomo icya kabiri ku create jobs nyinshi kugira ngo nabo dutraininze batatu badutwara abandi no kuba mentor retention yabo icya gatatu no kubaha kubashyira muri leadership bakagaragaramo numva aho tuhageze twaba tugeze ahantu hashimishije bisobanuye ngo nta nubwo ari inshingano gusa za leta ni inshingano z'abafatanya bikorwa bose nari ngiye guhita nkubaza ngo ubwo butumwa ubuhaye nde kugira ngo abo ngabo ya mbere numva ninde twaba tubwira hatukamo nkuru ni leta ubu ndavuga ministeri y'ubuzima ministeri y'umurimo financial ministry ariko nanone n'abafatanya bikorwa ndetse na secteur private sector nkuko navuze ko investinga mu baforomo n'ababyaza it's a hot cake already nta ne investment ado endo zawo na return yayo kandi mu buryo bw'iki bwa increase ya economy ndumva ikiganiro cyacu gitanze ubutumwa kandi bwumvikana ariko kandi birashoboka ko twasa naho tugana ku musozo kugira ngo nizindi gahunda za bite nizi gukomeza iki cyumweru cy'umuforomo n'umubyaza ubwo mise mbihuza noneho gipanze gite abantu baza bitegura iki murumva mushaka kubabwira iki kugira ngo tuzadufate uyu munsi w'ababyaza kandi tuzarangize ku itariki ya 12 twiziza none umunsi w'abaforomo twitege iki mu iki cyumweru president harimo ibikorwa byinshi byateguwe ndetse uyu munsi twagiye kwizihiza umunsi mukuru w'ababyaza kandi byabaye biza cyane nizere ko BTN yari hari mu byukuri kino cyumweru cyose harimo ibikorwa byinshi ari ibyateguwe ku rwego rwa association y'ababyaza ari rwateguwe ku rwego rwa NMU ari ibyateguwe ku rwego rw'amashuri y'abaforomo n'ababyaza aino wateguwe noneho n'abaforomo kazi n'ababyaza aho bari aho bakorera dufite ibikorwa byinshi bitandukanye sinzi ko nabidondora ariko mu byukuri harimo byinshi harimo abaforomo n'ababyaza bishyize hamwe bazakora screening ku ndwara zitandukanye za izo twita NCDs zindwara za zitandura bazapima covid bazakingira ndetse harimo n'abazakora ibikorwa bijyanye n'ubukangurambaga mu bintu bijyanye na no gufata umwana neza ku babyeyi batwite ndetse turateganya yuko umunsi wa itariki 12 tuzawusoreza inyamata tujya kubakira abavandimwe bacitse ku icumu rya genocide yakorewe abatutsi tuzajya gusanira amazu babamo hanyuma twarangiza tukifatanya nabo kwizihiza umunsi mukuru w'ababyaza Josephine umunsi mwiza w'ababyaza ndagira ngo niba ari ubutumwa mufite mwaha umubyaza udukurikiye muri uyu mwanya mu butambutse hanyuma kandi ubwo twifuza ababyaza bagera ku 600 mu gihe cyavuba gishoboka birashoboka ko nibwira ko ungana nanjye hari ntiyakwizeza ko azaza niba atarabitangiye ahubwo abakiri bato murababwira iki murakoze cyane nabanza gushimira ababyaza umurimo mwiza bakora bamaze guhugurwa bihagije ku buryo abatugana basigaye bataha bishimye ndabasaba rero ko bakomerezaho kugira ngo rwose bajye bafasha ababyeyi abatugana bose bagende bishimye nyine nk'uko umwuga wacu bidusaba
umugabo wacu dusaba ko dukora umurimo unoze umurimo utuma abatugana bagenda bishimye ku rubyiruko ndabasaba ko rwose bajya muri uyu mwuga kuko ubundi nuko ibihe bigenda bihinduka tukaba dusigaye dutekereza mu mafaranga ubundi uyu wari umwuga uzamwo ari nkaho ari impano cyangwa ari umuhamagaro w'Imana ukaza kukora wumva ugiye gukorera ba bantu bagomba kugenda bishimye wabavuye neza nabo babyishimiye kaba mbakangurira rero kuzamo kuko n'umwuga ku giti cyawe nubwo utabona amafaranga ari kugenda wishimye iyo wavuye umuntu akagenda ameze neza nta kindi gihembo cyaba kiruta icyo kuko nta n'uwashobora kubahemba amafaranga ngo abona yabashimisha ndabasaba ko bawukorana umutima mwiza bawukunze kandi bawukora neza ari umurimo unoze murakoze cyane hari ubutumwa mwaduhana none kugira ngo dushyire akadomo kuri iki kiganiro president umva ubutumwa bwa nyuma no kwifuriza umunsi mukuru mwiza ababyaza uyu munsi tariki 5 Gicurasi kandi tubakangurira kugira ngo ibyo bikorwa twavuze biri muri kino cyumweru bazabyitabire hanyuma tuzagire n'umunsi mukuru mwiza w'abaforomo za ku itariki 12 Gicurasi murakoze tuzagire umunsi mukuru mwiza mpuzamahanga w'abaforomo uza ku itariki ya 12 Gicurasi reka mbashimire Andrew Gitembagara ukaba uri president wa RNMU urugaga rw'abaforomo n'ababyaza mu Rwanda shimire kandi Josephine Murekezi ukaba president wa association y'ababyaza mu Rwanda shimire n'umuntu wese wakurikiye ikiganiro cyacu kuri BTN babwire ngo nyaboneka ijwi tuzamuye hangaha mu ryumve abafata ibyemezo abantu bashora imari mutekereze ko hari na secteur y'ububyaza gushinga ishuri gutekereza ko abanyarwanda bakeneye ababyaza bagera ku 600,000 mu gihe cyavuga gishoboka bizazana umunezero mu bantu kandi nawe nzi ko bizakungukira inzego zifata ibyemezo mwongere mutekereze kuri gahunda yo gutuma umubyaza abaho kandi agakora muri condition nziza twongere tubwire abantu bafite umwuga mwiza umwuga w'ububyaza ngo umunsi mwiza w'ababyaza gye rero uyu w'iki kiganiro ndi Jean de Dieu Byukusenge na utaha.